kuko irimo irakora amakosa mu muhanda yaciyemo kabiri umupolisi aratomboka gihate cyokora abantu twaraho tumugira inama tutuba umuntu umwihorera agende umuntu utagira ikinyabupfura twese niko twavugaga abantu bari imodoka bose niko babwiraga umupolisi bati umuntu utagira ikinyabupfura mwihorere niba hari aho ukora raporo uyikore ariko nta kinyabupfura afite ngiye ibyo ku mipira n'abo barwanirayo nababwira iki kuko wenda baba niko mace zikina ariko yasuzuguwe umupolisi biramba ariko ngo agiye kubarega rero aramaze apfa kuba yagiye abantu batagira ikinyabupfura mbanga bibi njye nibuka ntangira gukora ibiganiro kuri YouTube hazaga abantu batukana bagira bate kandi urya ikinyabupfura kiri mu bintu by'ibanze mu rwego urwo ari rwo rwose cyangwa umufatanyabikorwa urwo ari rwo rwose usahuriye n'ingabo z'u Rwanda si ikibazo cy'ingabo z'u Rwanda none se ni ikibazo cyabo se ikipe ya APR si y'ingabo nicyo ndimo mvuga umuntu utagira ikinyabupfura ibyo wabuze byose bigupfira ubusa uzajya wumva ko ari umuyobozi n'umwunga ufata ijambo Edayiri n'aba bakinnyi ba APR n'ab'Amavubi ufite aho bagiye hakagira umuntu ufite ahuriye n'imirasire ibyo kuvugana nabo disipurine ayivugaho reka disipurine usibye ko wenda tuhabyitiriye ingabo ariko ikinyabupfura umuntu utagifite iyo utagifite ibyo byose bipfa ubusa hano twari dufite senateri wari watubanye undi wundi gusa nkunda ijambo yakoresheje rya jambo nubwo abantu bamwe bavuga bati yakoze amakosa abandi bati agira amagambo mabi ariko hari ukuntu umuntu avuga ijambo karikunda yaravuze ati ngewe iyo mpindutse mpinduka mpindutse kandi nihanira kureka none se yihanye ryari yinjiye muri sena cyangwa yihanye igihe yasubiraga kuri sena wibuke igihe asaba imbabazi umusekirite n'ibiki byose yavuze iryo jambo nari nzi ko yarivuze ari press conference yigeze akora muri za bibiri na cumi amanuka hakurya iriya tugufatira amanuka hakurya iriya avuga ukuntu aje kuntuza tumubaza ibintu by'amatsinda n'ibyo oya hariya we yari ahindutse mu buryo bwe uvuga ngo yarebaga iburengerazuba atangiye kureba noneho mu rugo yabaga kusa agikasikazi nicyo bivuga aho byari bisobanutse urimo urabyumva ariko ageze mu rugo imico mibi n'ingeso n'ibindi bintu akuye hanze abyinjirana mu rugo ariko ahageze asanga mu rugo si uko abana bifata bwa mbere araza ati abagore n'ibimashini bikora abana bati urakatsindwa bativuga uvuyeho biracika biratukombera batirotira burakeye ati abanyamakuru irimbihirimbira ibyo ntacyo turahirimbira usibye ko bivugiye mu ruhame ariko buriya abatarabivugiye mu ruhame nibo benshi kandi ndabasuhuza mwese babandi mujya mubinyita hanyuma buracya ahita reba nk'uyu mukobwa nshaho hano w'umusekirite uriya mwana uhagaze hariya akambwira ati sikoviya shyira hano utuntu twawe icyayi gitereka aha uca aha uriya mwana ntwaye iki ahubwo ko agufashije kariko kazi akora se mwuko abyaranwa nk'ukuntu nakwinjira hanyuma muri radiyo nkasanga mikoro ukambwira utoya mikoro ntuyivugira twarwana kandi aricyo nje gukora ariko yaravuze ngo mpinduka mpindutse kandi ubungubu ari n'umujeni mariye ariko ubuki barahumaze ubungubu ubuki kwawe nturabure se ubuki burashira inzuki ko zitara umunsi ku wundi wenda ubuki bushizemo ariko bari mu cyayi nicyo kiba kirimo ubuki niba avamo bazaba bari ku gikoma hakaba harimo ikintu akabureba n'agasukari bityo kandi bwiza buguma ari uruhererekane reba wa mugabo uyu nguyu ngo agiye kurega APR ibyo ntacyo kuko ngo bamuhamye bagendeye ku mategeko ya agenga umurimo mu Rwanda kandi w'amategeko yamugengaga mu kazi ke n'ay'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi ku buryo iyo yinjiye mu gihugu se atubahiriza amategeko agenga umurimo wo mu Rwanda none se imisoro yayitangaga ku isi cyangwa yayitangaga mu Rwanda ku mushahara we ubanza mufite avoka cyangwa nzi ujye kuruburana none se uzi ko muri burutsinda ahubwo se sindurangirije aha icya mbere sibyo ubundi ibirenge byawe iyo bigikora ku kibuga cy'indege Kanombe amategeko n'amabwiriza birakurikizwa nk'aya publicite urabona nk'ubu abantu bazaza kwamamaza hano muri BNP mu gikombe cy'isi 20% turayakuraho ku giciro cyari gisanzwe fata urugero kuri ya nkuru twari tumaze iminsi tuvugaho mu burezi b'abarimu bavuye muri Zimbabwe ubu bari kwiga umuco amatwara politiki y'igihugu n'amateka nicyo atazibeshya kandi bakavuga ati iki kigore mbona ari iki burengerazuba
baka muregiro ndakariri cyangwa akavuga ngo iwabo mu yo bigisha bo ngo bagenza batyo akavuga ati twari naho bigera tugakuramo ijipo tukabyina uramenye ubundi ibirenge byawe bigikandagira ku Kanombe cyangwa ku mupaka bitewe n'uwo wanyuzeho mu gihe utarayamenye ugenda uhagaze utya nk'umuntu utwaye yankongoro kwa padiri